isoko nta bakiriya bari kubona turi guhomba cyane ariko nibi bintu byo kuba abaturage batari bikingiza nabyo biri kuduhombya ni ikibazo nta bakiriya tukibona ntago bipimishije ubwo rero twe twabacuruzi twa biri kugira ingaruka ko nta bakiriya ari kwinjira kandi dukeneye kwinjiza imisoro n'ameze gusora yageze Abo ni bamwe muri abo bacuruzi bakorera mu isoko rya Byangabo riri mu kagari ka Gisesero umurenge wa Byangabo mu karere ka Musanze barimo abacuruzi bicuruzwa bipfa nk'isambaza twaganiriye batubwira ko ibicuruzwa byabo biri kwangirika kubera abakiriya bake nyuma y'uko hatangiye gahunda yo kubuza abantu batikingije kwinjira muri iri soko bigatuma umubare w'ababagana kugabanuka ku buryo bugaragara bakavuga ko icyo ari icyemezo ubuyobozi bwagombaga kubanza gukorera ubukangurambaga buhagije kugira ngo abaturage babyiyumve mu bireke kubitura hejuru dore ko benshi bava hirya no hino batazi icyo cyemezo bityo bagasubizwaho badakuza ikibazanye ibintu biri kuturatiraho biri kuturukora ko biri kubora biri gutukura kubera kubura abakiriya kuba benshi batari ikingiza kubera rero bari kubaza udukarita ntabwo abantu bose bari kuza mu isoko n'ibihombo ibintu ducuruza ntibikibona babigura nyine nta bakiriya bakibona uko binjira mu isoko hari imirongo abantu bakahibigwa kubera isoko ryacu rikunze kugira ibisambo ubwo rero abantu bagatinya kuja kuri ya mirongo ikatugiraho ingaruka ubutwarahombye bamwe ntago bari bikingiza bari kujya kwinjira bikabasaba ko berekana ikarita yuko bikingije umuntu utari ikingiza ntago ari kwinjira mu isoko ubwo rero umuturage atinjiye mu isoko abantu benshi turahomba yaraje guhaha bibaye ngombwa ko asubira inyuma ntabwo ari buhahe twese tugasanga duhuye n'ibihombo ubwo rero hano bamwe bari kuza nta karita bafite n'uwikingije ntiyabyibutse ntiyayigendanye ugasanga umuturage asubiye inyuma icyakorwa ni ukudusabira umutekano mu soko ryacu nyine iyo bari kubaza abantu utwo dukarita hari abagira impungenge zo kuhibigwa ubwo abantu benshi nyine bakagurira mu makaritsiye bakagurira hanze hari abaturage bo mu cyaro nyine baba batabizi bahagera nyine bagasubiraho kubera ikibazo cy'utwo dukarita kandi banarikingije bakanga ko binjira batanagifite uburyo basubira iwabo ngo batuzane Umuyobozi w'akarere ka Musanze Ramujambye avuga ko abacuruzi bakwiye kumenya ko amafaranga ataruta ubuzima ari naho ahera basaba ko bagira uruhare mu gukangurira abaturage kwitabira gahunda yo kwikingiza bitarinze ko bimwe serivisi ubundi basanzwe bagenewe uburenganzira bw'umuntu ariko nabo batari turakugeraho kuko bwa burenganzira bwawe turabuguha ariko nawe ntihagira serivisi nyinshi baba abantu bikingiza nawe utihanganira kutazigiraho uburenganzira hanyuma ahubwo tukaba twabasaba ko baba abafatanyabikorwa bo kugira ngo dukomeze gukangurira abo ngabo baze kwikingiza kugira ngo Hashize igihe kigera ku byumweru bibiri iyi gahunda yo kubuza abantu batarafata urukingo rwa COVID-19 kwinjira mu isoko rya Byangabo itangiye nubwo ubuyobozi bw'akarere ka Musanze buvuga ko ntacyo buyiziho Emmanuel Ndahayo Radio 10 mu karere ka Musanze Emmanuel Ndahayo TV 10 mu karere ka Musanze